Yesu Kristo nashimwe. Bene Data abari hirya no hino, abakunzi b'umusaraba, abagenzi bari kujya mu ijuru, ndabasuhuje, mugire amahoro y'Imana. Njyewe Riziki Chantal, ndagira ngo mbatangarize ko uwitwa Joel yasabye imbabazi. Nanjye nifashishije iri jambo ry'Imana riboneka mu Byahishuwe igice cya mbere umurongo wa 9, haravuga ngo: "Ngewe Yohana mwene so musangiye amakuba n'ubwami no kwihangana biri muri Kirisito Yesu, nari ku kirwa cy'i Patimo bampora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Kirisito, kwa Yesu." Bene Data, Yohane yavuze ngo bamuhoye, yaravuze ngo bene Data dusangiye amakuba n'ubwami no kwihangana. Muri Kirisito Yesu habamo amakuba, habamo intambara. Ndagira ngo mbibabwire kuko Satani araturwanya. Kubw'ibyo ngize amahirwe, uwacu mwene Data Joel asabye Uwacu sha. imbabazi, yisubiyemo kuko nk'umugenzi uri kujya mu ijuru asaba imbabazi. Nanjye Riziki ndamubabariye pe. Bibaho ko umuntu yakwisubiramo agasanga ibyo yakoze atari byiza. Ku bw'ibyo Imana ya Data nkorera na Yesu Kirisito hamwe n'Umwuka Wera rwose bamubabarire, ntibizibukwe imbere y'Imana no ku munsi w'urubanza Imana igiye gucira imanza abari mu isi. Iki kintu Joel yatangaje avuga ko ntari umukozi w'Imana, ngo nashatse kwigarurira imitima y'abatuye isi, muri make ntabwo ari we. Hari umukobwa nagiriye neza, ndamucumbikira muri corona virus. Kubw'ibyo yaje kugira gutya habamo akabazo, kuko abantu bose siko bakuvuga neza. Abo nacumbikiye batandukanye benshi bari babuze aho kuba. Uwo mukobwa rero niwe washatse Joel, amwumvisha ukuntu ngo njyewe Riziki ntari umukozi w'Imana, ngo yanteguriraga ibyigisho. Yaje iwanjye muri 2020 yabuze aho kuba, ngo ndamwakira. Ku bw'ibyo rero Joel yarashutswe, yasabye imbabazi, ambwira ko yashutswe kandi bibaho, turi mu isi duhanganye na Satani n'abadayimoni. Ndamubabariye ni ukuri. Namwe nshuti zanjye, inshuti z'umusaraba, mumubabarire pe, mwirengagize intege nke ze yagize nk'umuntu, akumvira amajwi y'abantu, akagendera mu bihendo by'umwanzi. Ndamubabariye mbikuye ku mutima, ni ukuri yumva amahoro. Namwe mumubabarire, Imana yera yo mu ijuru ibaha umugisha ku bw'ibyo. Murakoze, mugire amahoro y'Imana.